Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Ukunzi wa radio inkingi wasuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspar. Turi kuwa mbere ku itariki 29 z'ukwezi kwa kane muri 2024 ndabasuhuje. Ndabasuhuje ni kuwa mbere, tugiye gusesengura amakuru yanze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 22 kugeza ejo ku cyumweru ku itariki 28. Inkuru yavuzwe ikaba kimomo nari amasezerano u Rwanda rwagiranye n'Ubwongereza, noneho itegeko bari barateguye ryateguwe n'iya guverinoma y'uriya minisitiri w'intebe witwa Rishi Sunak. Itegeko rikaba ryaratowe muri iki cyumweru gishize, narabibabwiye. Iryo tegeko ariko rikomeje kuvugwaho byinshi cyane, ndetse nge nabonye harimo n'udushya dutatu nitwo nongeye kujombora muri iki cyumweru, nitwo ngiye kumanza kubagezaho bibimburiye aya makuru. Reka dutangire. Agashya ka mbere katangajwe n'iri tegeko rikimara gutorwa n'abadepite b'Abongereza, nuko iki kinyamakuru kitwa InNews cyatangaje ko mu nkuru yacyo agashya katangajwe riri yategeko rikimara gutorwa n'abadepite, nuko abakozi b'Abongereza bo muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu batangaje ko batishimiye riri yategeko, ndetse ko babona riri yategeko rizateza ingorane zikomeye cyane. Iyo ni inkuru rero yo kuri 28 z'ukwezi kwa kane. Bavuga bati riri yategeko, baravuga ko ari itegeko ngo ni kwishyira mu bikorwa ngo bizagorana, kandi noneho baravuga ko ari itegeko ubona ribuze rihabanye n'imigenzereze ya kimuntu, ni itegeko ribuze kimuntu. Ndetse baravuga nyine ko insiders, ni ukuvuga ko imbere muri ministeri, baravuga ko batabyishimiye. Nta uzamenya rero niba aba bakozi bazemera kurishyira mu bikorwa, kuko muribuka ko ubushize nari nababwiye ko uriya ministre Crevari nababwiye wamennye ibanga, yari yatanze itegeko kuko nta ugomba kujya muri konji, ko bagomba bose bagomba kwitegura kugira ngo bazashyire iriya tegeko mu bikorwa. None rero murabona ko bavuga ko batabyishimiye. Akandi gashya kabayemo nuko iriya tegeko ryateye ikibazo mu bihugu bituranye n'Ubwongereza. Murabona nk'iyi ngingo ya Radio France Internationale nayo niyo kuri 28 z'ukwezi kwa kane, iravuga ngo accord migratoire avec le Rwanda rirande fait face à une afflux de sans papiers en provenance du Royaume-Uni. Ni ukuvuga rero ko aho rero yategeko ritangarijwe ziriya mpunzi izibishoboye zagiye zinyeruka zikavuga biti aho kugira ngo tujye mu Rwanda, reka tugende tuhunga tujye mu bihugu bikikije Ubwongereza. Aha rero zagiye muri Irlande ya ruguru, baravuga rero bati Irlande ya ruguru, bakavuga bati ibi bintu mwa bantu mwereka duhunge. Noneho murabona ngo tension entre Londres, Dublin, la Russie, je donne un verre roi, avuga ko ubu ngubu hari amakimbirane hagati y'Ubwongereza n'umujyi wa Dublin. Ni ukuvuga rero ko baravuga bati izo mpunzi zanyu ko zitangiye kuturemerera zose zizi iwacu, ayo mategeko yanyu ameze ate? Nacyo rero ni ikindi kibazo gikomeye cyavutse ubu ngubu. Ibyo by'uko kiriya gihugu cya Irlande cyabamaganye kivuga kiti ibyo bintu ko bituzanira impunzi ko zatangiye kuza iwacu ku musubizo, Rishi Sunak yarabyishimiye, yavuze ngo murabona ngo iki kinyamakuru ni The Guardian, nacyo nicyo kuri 27 kwa gatandatu ejo bundi, aravuga ati icyemezo twafashe gitangiye kwerekana ubushobozi bwacyo. Wanero arabyishimira, aravuga ati mwabonye ko zatangiye guhunga ziyabangira ingata, ati nuko cya cyemezo cyagize effect, cyagize impact. Nuko ari ati cyabakozeho rwose, ati batangiye guhunga bose. Kuri we rero ni nko kuvuga ko ari ibintu byiza, mbese icyo yifuzaga nuko bava mu Bwongereza, none aravuga ati batangiye guhunga, batangiye kugenda. Rishi Sunak rero nawe ni umuti w'amenyo. Ntabwo ari byo gusa, n'iki kinyamakuru no monde kirabisubiramo, kiravuga ko muri Irlande batangiye kugira ibibazo kubera ariya amasezerano hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza. Bavuga nyine ko impunzi zabateye zose hari un flux migratoire iteye ubwoba ijya muri Irlande, kubera nyine ko ariya amasezerano bavuga bati impunzi tugiye kuzohereza mu Rwanda, bose rero barimo bariruka. Iki kinyamakuru Le Monde cyandikwa mu Cyongereza, nicyo kuri 27, nacyo kiravuga nyine ko ingaruka za kiriya cyemezo ari uko impunzi zose zagiye kwihinda zikihindira mu Bwongereza. Murabona ibyo bintu nahoze mbabwira mu kanya kuri Europe 1,
baravuga ko expulsion des migrants au Royaume-Uni vers le Royaume-Uni juste na kasura ka la dissuasion fonctionne nibyo ne wabwiye juste na kanyina arimo arishimati ahubwo buri icyemezo cyacu cyagize akamara avuga ngo apureke ro gouvernement irlandais a évoqué une hausse de l'arrivée de migrants juste sunak a assuré que l'Europe pour expulser les clandestins vers le Rwanda avait déjà un effet dissuasif avuga ati byabakozeho abagira ngo turakina babonye ko bya bintu bikomeye cyane none bose batangiye kwihinda avuga kandi ko indege za mbere zizajyana abantu mu Rwanda hagati y'ibyumweru 10 n'ibyumweru 12 ariko ababikurikira hafi baravuga ko indege ziri hafi ibirero n'ukubyuburari ngo uyumve ko bategereje ariko ngo ziri hafi cyane uyu muryango uharanira impunzi HCR urimo uravuga ko icyemezo cy'abongereza amasezerano bagiranye n'u Rwanda ari hamufu ni kuvuga ikintu kizagira nabi impunzi nosifu ni ikintu nosifu no kuvuga mbese ko gisa n'uburozi gisa naho impunzi barimo bazigirana nabi niwe baravuga rero ko ingaruka zabyo zizabagiraho ibintu bibi cyane iyi ni umuryango wa Runi uharanira ibyerekeye iby'impunzi nayo ni inkuru yawe kuri 23 zo kukwezi akandi gashya nabonye muri iki cyemezo ni inkuru yo mu kinyamakuru igihe kuko baravuga ngo niyo baze ejo ngo twabakira guverinoma y'u Rwanda yashyize umucyo ku bijyanye no kwakira abimukira aha ngaha iki kinyamakuru igihe cyavuganaga n'umuvugizi wa leta y'u Rwanda wungirije Alain Mukurarinda iyi ni inkuru rero yanditswe na Ndahayo Emmanuel ku itariki 28 ni ukuvuga ejo aha rero baravuga iki kintu cyantangajemo nuko bavuga ko abimukira batazatura muri Kigali gusa ibi ngibi birahura na bimwe nababwiye ko barimo bashaka kugira ngo gakondo y'abanyarwanda izaveho kuko kugira ngo abo bantu babazane batuze mu giturage murumva ni ibintu bihabanye n'ese mu giturage abantu bazabatuza ayo masamba ari hehe yo mu giturage bazabatuzamo ko muzi ko mu Rwanda ubu ngubu hari abantu benshi batagira n'amasambu kubera ko nyine abantu wa mugani babaye benshi twahoze tubivuga miliyoni 14 ku hantu hangana kuri kilometero kane 26 abantu baracucitse rero none ngo mukuru arinda yavuze ko ibikorwa byo gutegura aho bazimukira bazaba batuye iby'igihe gito birimbanije ngo ku buryo nk'amacumbi bazararamo yamaze gutegurwa kwitegura ngo ndetse niyo baze ejo ngo twabakira ariko ahavuga aravuga ngo yongeho ko aho bazatura atari muri Kigali gusa ngo ahubwo ngo ari mu bice byose by'u Rwanda ni ukuvuga ko bagiye kubanyangiza mu bice byose by'u Rwanda bazavuga uhera ururimi umuntu uvuye muri Sudani umuntu uvuye muri Afghanistan umuntu uvuye muri Syria bazaza babajyane mu giturage bavuga ikintu kuvuga rero ko bariya abantu benshi ni ukuvuga ko bavuga icyongereza bivuga ko bazagenda mu giturage bagakora agatsiko kabo nabo bakavuga ati turi impunzi ntaho duhuriye nabo abanyarwanda abanyarwanda babagira abacakara cyangwa se uvuze bamuceke mbese mumva bya bintu byose nababwiye ukuntu bashaka gukoresha bariya abanyamahanga kugira ngo barimbure gakondo y'u Rwanda n'ibi ngibi rero umuntu yavuga ko mukuru arinde nawe arimo amena amabanga kuko nta wari uzi baravuze ngo amazu batweretse nayo muri Kigali meza meza ariko arimo aravuga ko no mu giturage yubatse yandi ni ukuvuga rero ko abantu bazaba ari benshi nk'uko nabibabwiye tugire kugira ikibazo ndagira ngo mbereke n'aka gashusho kuri mugabo capate murabona nyine abo za mpunzi zije mu mazi zambuka inyanja zijya mu Bwongereza zagera ku mupaka rero zigasanga umuntu utanga ibyangombwa azira enregistrement noneho akagenda areba ikibaru cyabo ngo ni ikibaru uhonotse bakamushyira mu ndege ijya mu Rwanda murabona Rwanda charter ni ukuvuga rero ko uyu mugabo aravuga ati ati namwe murebe rwose umuntu araje akutse amazi ariko bakavuga bati ni hahandi hawe n'ubundi genda ujye kuguyo wakaguye hariya mu Rwanda ariko nta cyiza kigutegereje ikindi gika umuntu yavuga muri aya makuru ni uko intambara yo muri Congo isa naho yahinduye isura muzi ko ubungubu abanyamakuru bose barimo barashyira imbere uyu mugabo witwa Colonel Nanga Colonel Nanga rero iyi ni foto ya Wikipedia akaba ari umugabo muzi ko yashinze undi mutwe witwa Association Fleuve Congo
uwo mutwe rero ukaba ukomatanyije bya byose harimo n'umutwe wa 23 sinzi ntabwo twabivuzeho cyane ariko nakanyuzo Kagame yabonye n'abari bamushyigikiye bose bavuga bati Colonel Nanga ntabwo bazavuga ko ari nka makenga bavuga ko ari umunyarwanda cyangwa se bari bose bo mu 23 bandi bavuga ko bacodekanye n'u Rwanda uyu nguyu muzi ko yategekaga ikigo cy'amatora muri Congo ari ku bwa Kabila ari ku bwa Tshisekedi ageze harahunga arahunga rero ntabwo ari guhunga yaragiye nyine ubwo nuvuga ko yaramaze kuvuga ati ngwine na ngwino na ushinga umutwe w'iterabwoba tuzaguha ubutegetsi ubu rero nakanyuzo babonye barimo baravuga bati iyo Kagame avuga ati Tshisekedi ibibazo n'ibyo muri Congo ntabwo ari abanyarwanda murumva ko yarabitunganyije uyu Colonel Nanga rero ubu ngubu niwe bari mu berekana ndetse n'amafoto menshi bamwerekana yambaye imyambaro ya gisirikare ubu rero ni buri imbere makenga mwabonye ko batakimuvuga cyangwa bari babisimwa n'abandi bose ba William Kanyuka n'abandi ntabwo bakiberekana cyane ubu ngubu umuntu washyira imbere ni Nanga niwe bagize agakingirizo kugira ngo berekane ko ikibazo ari cyo muri Congo ngo Perezida Kagame ahora abivuga kuri ntambara yo muri Congo ikibazo cyarizwe mu nama ishinzwe amahoro ku isi nk'uko tubisoma muri iki kinyamakuru actualité CD baravuga ko igihugu cy'Ubwongereza gikomeje kuvuga ko gushyigikira iriya mitwe yitwe y'iterabwoba bigomba guhagarara ariko bashyiramo akanyuzo kwa ahantu baravuga ngo parallèle royaume-uni a apporté son soutien aux initiatives régionales de paix baravuga bati Ubwongereza bwashyigikiye imigambi yose yo kugira ngo iriya ntambara irangire bagere ku mahoro ariko bakavuga ngo en quoi son représentant auprès de l'ONU n'y a pas une solution militaire à cette crise dans la région bakavuga bati intambara ntabwo izarangiza kiriya kibazo ni ukuvuga rero ko nabo bavuga bati Kagame na Tshisekedi bagomba kuganira ni nabyo bavuga hano kuko baravuga nyine ko umugabo w'Ubwongereza yavuze ko le président Félix Tshisekedi et Paul Kagame yabahamagariye kugira ngo baganire a dialogue directement kugira ngo baganire nta muhuza wundi bakaganira babonanye pour mettre fin à l'escalade du conflit kugira ngo intambara irangire aravuga ko bagomba kuganira bari ba président bombi tugire kuri icyo gikanda kugira ngo mbashishikarize iyi nyandiko ya Emmanuel Neretse aho avuga ati première visite qui président de la RDC Félix Tshisekedi en France quels enjeux avuga ati président Tshisekedi agiye kusura u Faransa mbese urwo ruzinduko rugamije iki umuntu yarwitegaho iki ni inkuru rero nayo kuri 2024 n'ejo bundi ahangaha rero Emmanuel Neretse aravuga ati tubamenyeshe ko président Tshisekedi yakunda kugenda mu Faransa ariko n'ubwa mbere agiye gukora uruzinduko rwa leta azaba ariyo rero kuva uyu munsi kuri 29 n'ejo kuwa kabiri kuri 30 hanyuma akavuga ati icyari igitegerejwe nuko Ubufaransa burakomeye buba mu nama ishinzwe amahoro ku isi bushobora rero gutanga umushinga wo kugira ngo Perezida Kagame ave muri Congo hariya ndetse inama ishinzwe amahoro ku isi ikabifatira umwanzuro akavuga kandi ati ibi byose birashoboka cyane cyane ko Kagame ntako atamugize bamuhaye uriya muryango uvuga igifaransa kandi Kagame avuga icyongereza ndetse n'igihugu cyaravuze ko igifaransa yaragiciye aravuga ati kubera umubano bafitanye na wise ngo ni umubano w'agahararo aravuga ati byagombye nibura ko Ubufaransa bwagombye gukora ku buryo ijambo ryabwo rigira akamaro bigatuma iriya ntambara Kagame ava muri Congo mu Rwanda nk'uko tubisoma muri iki kinyamakuru cyo muri Arabie Saoudite kitwa SPA baravuga ko Perezida Kagame yageze i Riyad mu nama ibera muri Arabie Saoudite iyi ni nkuru kuri 26 kwa kane murabona rero ahangaha aramukanya na wa mugabo utegeka Arabie Saoudite ngo ni le prince Mohammed bin Abdurrahman bin Abdulaziz vice gouverneur de la région de Riyad niwe rero uramukanya na Kagame ni vice gouverneur w'agace ka Riyad iyo nkuru kandi turayisoma muri kinyamakuru APR News na agence panafricaine nacyo kiravuga ko president Rwanda fait partie d'un groupe de dirigeants africains arrivé dans le royaume pour le sommet Afrique Saoud
kidwa debite vendredi no kuvuga nyine ko byatangiye kwa gatanu icyo twavuga nuko izingendo za president Kagame ntacyo zimarira igihugu kuko murabona nko muri biriya bihugu byose bikikije u Rwanda nta bandi bantu bagenda nkawe nabyo umuntu ashobora kubyibazaho hari abavuga ngo buriya ngo bagiye guharanira igihugu ariko ntabwo yaharanira igihugu kurusha nka president wa Afrika y'Epfo ntabwo yaharanira igihugu kurusha nka president wa Tanzania ntabwo yaharanira igihugu kurusha bari ba president bose bo muri Afrika ariko mwabonye we ko hariya mu bihugu by'Abarabu iyo atagiye muri Arabie Saoudite abari hariya muri Kuwait afite rero y'ikindi kintu ashaka hagomba kuba hariya akanyuzo wenda bajyanye yo muri iriya ndege wenda yashyizemo utubuye tw'agaciro amabuye y'agaciro muzi ko muri biriya bihugu by'Abarabu bakunda za diyama bakunda za zahabu nta kuntu abadafite akantu agiye gucuruza yo kuko ukuntu akunda kujyayo ntabwo ari ibintu bisanzwe mbabwiye ko ntawundi muperezida wo muri Afurika ukora ingendo nk'ize cyane cyane ariko turibuka ko abashaka no kugira ngo ziriya ndege ze leta y'u Rwanda ikunda izikodeshe akunda abone amafaranga ibyo byose rero babivangavanze nk'uko nabibabwiye mu makuru yandi yabanjirije aya ngaya mu Rwanda amatora ya Perezida Kagame ararimbanije muzi ko agomba kuba ku itariki ya 15 ukwezi kwa karindwi aha rero baravuga ngo ibyitezwe mu matora ya Perezida n'ay'abadepite ikiganiro na Udagasinzigwa Udagasinzigwa ni umuntu wa FPR ukomeye cyane ubu ngubu rero ngo niwe utegeka ikigo gihagarariye amatora aravuga rero ko bije bizatwara amafaranga menshi cyane aravuga ko byose byateguwe ko byose bihari Udagasinzigwa rero nk'umuntu wa FPR azi gusisibiranya murabona nk'igihe cyaramaje kiti hari abajya bibaza ku migendekere y'amatora yo mu Rwanda bagaragaza ko kubona umukandida ashobora kuba yabona amanota ari hejuru ya 95 haba habayemo uburiganya nka komisiyo mu bivugaho iki nabwiye ko uyu mudamu ari uhagarariye komisiyo y'amatora waravuga rero ngo iki ngo kuri twebwe imigendekere y'amatora ngo ni nta makemwa ngo cyane cyane ko mu mategeko ngo agendera ku mategeko ngo umubare w'abatoye umukandida umwe cyangwa undi ku kigero runaka ngo ibyo biterwa n'uwo mukandida uburyo yakoze akazi ke n'uburyo abanyarwanda bamwizeye urumva nyine nibyo mvuga nti ni ugusisibiranya ibi nibyo bita gusisibiranya kuko ntabwo ushobora kuvuga ngo umuntu baramwizeye ngo ku buryo bamuha amajwi 95 cyane cyane ko aba ari na wenyine noneho rero ni n'agahomamunwa murabona nk'ahangaha ibi ngibi ngo ni ikinyamakuru igihe cyeje kuri 2028 ngo PDI izongera gushyigikira Paul Kagame mu matora PDI ni rya shyaka ryahoze ari rya Parti Islamique ubu ngo ryabaye Parti Démocratique d'ailleurs murabona rero uyu mugabo ni Moussa Fazil Harerimana muramwibuka yakomeje gusigiririza ariko byaramuhiriye ko yabaye minisitiri w'umutekano abadepite abaki mbese arakomeye ni ukuvuga rero ko niba ubu ngubu murabona avuga ko bazashyigikira umukandida Paul Kagame ni ukuvuga ko bazashyigikira umukandida wa FPR kandi nabo ni ishyaka ni ukuvuga rero ko ni ishyaka ritari ryo ni ukuvuga ko ni agakingirizo ka FPR ko ntabwo wabona ishyaka ngo uvuge ngo uzashyigikira mu rindi shyaka n'amatora ataraba ubundi uko bigenda iyo amatora arangiye ukavuga uti natsinzwe ni nk'ubwo ufite amajwi yanjye nyahaye ririya shyaka ariko ntabwo wavuga ngo n'amatora ataraba ngo tuzashyigikira ngo umukandida Paul Kagame wa FPR maze rero kuva muri iki gitondo nasomye amakuru nagerageje kujagajaga ibinyamakuru byose na za murandasi ibyo nashoboye gukusanya n'ibyo ngibyo rero ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard na Kwambe Rutaha.